mutangatiro yahoze ari Gahindiro ariko nawe numvaga namutsindira mutangatiro kuba yatanze ibitutsi ku banashumba akoreye mu ngata cyambara nama uwo ni Ruganzu Ndoro bunduye u Rwanda nyuma y'imyaka 11 u Rwanda rurahinze cyangwa runyazwe kandi hagira igikoma hanze uti muryame mwicire bana banjye umva ikirenge cy'abasota bagose icyamba kubona umwami nabika icyamba kubona umwami nkamushimira abo bana b'u Rwanda bo ku muhanda barinda umutekano w'izi nkiko n'abarutabariye n'iryo shyanga ntima mu bakomere gutoroshye pe The Choice Live natumiye umuntu nzi neza yuko yagize uruhare muri kariyeri yanjye nzi neza yuko yagize icyo yamaze kuri rumaga by'umwihariko yagize icyo yamaze ku busizi mwese rero mwabashije kuhagera yewe nzi neza ko harimo n'abambira ngo ntabwo barahagera ndabanezerewe cyane nishimiye mu mutima kuba nibura mwabashije kwitabira ubutumire bwanjye muri mu ngeri zitandukanye harimo abavandimwe twagiye duhurira ku mbuga na za Nyirakabugabuga harimo abo twahuriye muri itangazamakuru harimo abo twariranwe twanakuranye harimo n'abandi nagiye nungukira mu buhanzi by'umwihariko ubusizi abo twagiye duhurira mu muziki mwese mwumve yuko nterwa ishema no kuba mfite nk'umuryango kuri jyewe none rero tugiye kumva album na album maze navuga ko ari nk'imyaka hafi itatu nyitegura nyuma yo gukora mawe ntabwo nigeze ndekera kwandika nk'uko gutekereza bitahagaze ahubwo nakomeje gutekereza uburyo icyo ndangije ibi ndangije ejo nakora icyisumbuyeho nibura niho natekereje rero ibisigo byinshi bigera muri 10 wenda none ntabwo byose turi bubashe kubyumva ariko ibyo turi bwumve nzi neza yuko muri bunezerwe ibyo mutari bwumve nabyo amayero agomoroye yamaze kugera kuri website niwe@sigarwanda.com ari nayo baje kumbogamiza iminsi ishize abanyazi bari bayitwa ariko yagarutse iri ku giciro cy'amafaranga 50,000 gusa ko iminsi ishira wenda ntekereza n'uburyo ugenda aboneka cyangwa umuryango ugenda waguka iya mbere ari ku 100,000 mawe kandi nanezerewe n'uburyo abantu banyuzetse kubayikunze iyi rero nyimanuraho gato nyishyira ku 50,000 kugira ngo ndusheho kwagura umuryango niba none nasitaraga kwa Edizo ejo akiyongeraho na giti bivuze yuko mfite abantu benshi bo kundamira mfite abantu benshi batuma ndamuka ntabwo turi butinde rero kuko igihe cyatujyanye buri umwe mu mutima mbe muhaye ikaze ntabwo ndubarondere mu mazina kuko ndabazi ndabanza mbere ya byose mbanyuriremo muri make ubundi ni bisigo bingahe cyangwa ni era mu muzingo ufite ibisigo bingahe kuri wo ku buryo nibura wazaba umuhamya wabyo era ni igitekerezo kivuga ngo ni era y'ikinyarwanda tanga umusaruro rumbuka tungana innocence binyangamugayo ni wo mujyo ariko nanone bikavuga era y'icyongereza ivuga ikiragano cyangwa ingabwe mu kinyarwanda niko bayita ni nk'ingabwe nshya ku busizi cyangwa ni ikiragano gishya kuri twebwe nk'abasizi ku buryo dukwiye gufata uwo mwana nibura abashije kuvuka kuri mawe uyu munsi akaba ageze mu kigero cy'uko ashobora gutaguza agatambuka ejo tukaba twamutuma muzanyemere rero tuzabibane muri urwo rugendo era ni umuzingo uriho ibisigo bigera muri 15 birimo bibiri byasohotse ibyo bibiri birimo igisabisho nakoranye n'umwana mukobwa bita Saranda Poetess namubonye ahangaha iriho rudahinyuka igisigo nakoranye n'umwana mukobwa bita Bahari Ruth
ntago yabashije kuboneka kuko none ntago ari inaha. Iriho inshuti y'amage ni igisigo kivuga ku buryo ushobora kubana n'umuntu mwiyubaka, ku buryo ushobora kubana n'umuntu mu nzira zo gushaka ubuzima ariko hagera mu majya akakureka. Mwaranyuranye muri byinshi ariko mwagera mu majya akomeye akaba yakurekura. Iriho gatanya ni igisigo nakoranye na Papa Sava Niyitegeka Gracian, Ismail Mwanafunzi, umunyamakuru Arabie, Clapton Kibonge nawe nabonye ari hano, na Duce cyangwa Dusenge Kreni. Hariho Indahiro y'abakundana ni igisigo nakoranye n'umwana w'umukobwa bita Iriza JD, akorera The New Times. Ni umwana twahuye anyereka ibyo yanditse, mbona ko afite ubushobozi mu busizi ariko wenda ntabwo yigeze abona abantu babasha kukangura. Ndavuga namugira umwe mu bibanze, wenda n'abandi bakazabonera abo basangara abandi bameze nka we. Hariho Sabine nakoranye na Bill Ruzima, ntabwo yabashije kuboneka nawe ntabwo ari mu gihugu. Hariho Nzapfa kandi Nzarama, ariko iyo ntabwo iriho ni Nzapfa. Hariho Mwinjira w'urukundo, Nzapfa cyo muraza kucyumva. Mwinjira w'urukundo cyangwa Umuhunde ni inkuru ivuga ku musore uba utereta umuntu Jean Marie cyangwa umuntu washatse. Rero nacyo turaza kucyumva. Ariko hariho Ami de Chien cyangwa Inshuti z'imbwa, hakabaho ntube muri zo, hakabaho Inzira y'umusaraba cyangwa iyo tuzahindura ifite ikindi gitekerezo. Nakoranye na Kivumbi King, nawe ntabwo yabonetse kuko ntabwo ari mu gihugu. Hariho La Seduisante, igisigo kivuga ubundi buryo abashakanye bakabanye mu rugo n'uburyo bakaganira. Hariho Urukundo rw'ikigusa. Ikigusa ni ahantu habayeho, ariko Urukundo rw'ikigusa ni igitekerezo naremye kidasanzwe nifuza yuko gikunze kigafata, muzumva impamvu yacyo. Hari igihe unyurana n'umuntu mu rukundo rw'ubuto, ariko kubera ibihe mu bukuru bwanyu nimo ubasha gukomezanya, kandi urwo rukundo rwari rw'ukuri nabyise urukundo rw'ikigusa. Hariho Icyama kubona umwami, ifite iyindi titiri yitwa Rwanka. Rwanka ni umugaba mukuru, muraza kucyumva n'impamvu nakise Rwanka, ariko mba mfite inzozi zo kwibonanira na Rwanka. Rwanka ni inkingwa y'uyu mwami mba mvuga, abamumenya muraza kumbwira. Hakabaho Nzaza, ni igisigo cyiza cyane nakoranye na Kenison, kivuga ku gitero tuba twagabye. Abazi cy'imigogo muraza kumvamo igitero tuba twagabye. Ntekereza yuko twanezerwa none munyemereye, ntabwo nsaba kundamutsa ariko amashyi yanyu aranyereka ko muhari. Maze nezerewe kabiri, maze reka nsabe nyirizina noneho twanzike, kuko ntabwo nshaka ko tuza gutinda, ariko nta nubwo twihuta tutagenda tutabyumvise. Duhere ku rukundo rw'ikigusa, tuzajya twumva igisigo uburyo biteganyijwe. Tunyuremo akanya gato, mikoro ibanyuremo umuntu ufite igitekerezo, kuko niyo mpamvu nazanye inshuti. Hari ibyo utumva ndakora ubwikirizi, hari ibyo wifuza ko nanoza, igihe kiracyahari humura. Ndaza kunezerwa turamutse tuje kubisangira. Yagucishirizaho urukundo rw'ikigusa, urukundo dukunda abantu mu nzira z'ubutoya ariko ntitubashe gukomezanya, nyuma tukaba twanashinga ingo cyangwa tukinjira mu zindi nkundo, ariko ntibitubuze kuzirikana urukundo tuba twaragize mu bwana bwacu, cyane urukundo waratekerezaga yuko ruzarangirira mu rugo rukarangirira mu mitoma no mu biganiro byiza. Urwo ni rwo nise urukundo rw'ikigusa. Iya kabiri ni Umwinjira w'urukundo cyangwa Umuhunde. Umuhunde ni umusore cyangwa umukobwa uca inyuma uwo bashakanye, uca inyuma umuntu ufite uwo bashakanye. Ni igihe nk'urugero ugiye nshobora kugeragezwa n'umugore ufite urugo, cyangwa umukobwa akageragezwa n'umugabo ufite urugo. Uwo niwe nise Umuhunde. Ariko igisigo cyitwa Umwinjira w'urukundo. Umwinjira w'urukundo abavuga ko yinjiwe n'urukundo, byatangiye ari ubucuti cyangwa ari akazi, nyuma biza kurangira yumva arimo arafatwa. Ndumva aricyo twakurikizaho. Uvuga nyine ku muntu uba uca inyuma urugo abizi kandi abishaka kwigarura bikanga.
dukomeze kuri ari umuntu ufite igitekerezo se ku mwinjiro w'urukundo urakagwira muhe mikro murakoze akoze wowe ni nagushimira akoze cyane nikoze neza cyane ubutumwa burimo ni bwiza ariko nicyo nibajije izina wahaye igisigo hari aho watubwiye ko ngo bakise umuhunde ubusanzwe ijambo umuhunde rizi nk'izina ry'ubwoko bumwe buri mu gihugu duturanye mu burengerazuba bw'u Rwanda kugira ngo ufate izina ry'ubwoko bw'abaturage runaka ubyitirire igisigo uca inyuma ibiki byaje bite urakoze nagombaga kureba habaho cyane wenda byanaba byiza nkarebera ku nkuru ishobora kuba yarabayeho niba uzi abahunde rwose nturi kure yabyo ikizasohoka cyitwa umuhunde ariko kizagira iningo yitwa umuhunde nk'uko indi bamwishyo ikaba yakwitwa inyana yanjye mara agahinda ni nk'urugero ariko nyirizindi nshya atariko ryitwa igisigo cyitwa umwinjira w'urukundo ariko iningo yacyo ni umuhunde n'ubundi igitekerezo nyirizina cyaguye aho ngaho mu bahunde hari umuntu ufite igitekerezo cya kuri iyi amurisiko rero dukomeze kuri nzapfa ariko kandi nzarama akamera nk'uwihebye agahitamo kubwira abantu bamugaragiye atekereza yuko bagize uruhare mu itaha ry'umuntu yakundaga yuko rwose bashirimo umuntu kuko nawe umunsi umwe azapfa mukurikire ushobora gusezera haba umubyeyi haba umuvandimwe ariko nk'uko mwumvishe ishusho yacyo ni umuntu upfuye utekereza yuko yagiriwe nabi muri iyo nzira ariyo yamugeje ku nzira y'urupfu usigaye ni kuvuga ati nanjye nzapfa rwose ntabwo nabihungirerega ati singe gacebe singe rwabicuma na mpanga abwiranye n'abatekereza ko bamwishe ati n'ubundi mutuze muzamusanga abategeke ntimugire ngo ukurusha gupfa n'uwakurushije kubaho nyuma ya nzapfa munyemere dushyireho igisigo kimwe mu bitangaje kuri album cyanangoye cyane izindi ndimi burya ndazivuga ariko si cyane nk'ikinyarwanda by'umwihariko français n'icyongereza kuri album rero nifuje yuko nashyiraho ibisigo bitari ikinyarwanda nkareba audience nshya uburyo nibura ibyumva ntabona ari ibintu bashobora gukunda nabo nkabibaho kuko nagiye mbisabwa kenshi kuri album rero hariho ibisigo bibiri by'igifaransa harimo la séduisante na ami de chien ariko bigiye bivanze igiswere cyanjye ni muke nagiye nacyo mwongeramo ni france ni ami de chien akazamo na ami de chien na la séduisante ikindi cy'icyongereza ni era ni ibisigo bitatu bitari mu kinyarwanda mwe musongora kunseka duhera kuri la séduisante la séduisante ni ukuntu uba warashakanye n'umuntu cyangwa warashimye umuntu wifuza kumushaka ukajya umubonamo ubwiza bureshya rero kubera kumubona ukanezerwa kubera kuba yaratumye ubuzima bwe burushaho kuryoha naremye uburyo mwakabubanyemo igihe muri kumwe mu rugo cyangwa hari aho mwaserukiye ubwo batumva français urabaza cyangwa waza no kunyura mu gikari kuko buri umwe natumye hano n'inshuti yanjye nkaguhereza text ishobora kuzagufasha gusobanukirwa cyane cyane nk'uzaba yaguze album nayikoze muri france ariko nanandika traduction y'icyongereza ku buryo ikiragano cyacu twabonye ko rimwe n'ibice bine bo bakurikira ikinyarwanda igifaransa 16 bagakurikira icyongereza nizere yuko 16 utakwiburamo no muri rimwe n'ibice bine ngo wiburemo igisigo kiba kivuga gitangira kivuga ngo abagabo bose all men have had a problem one night and all women are subjects of nice piece of poetry buri mugabo wese agira ijoro rimwe abura amahoro akaza gusobanukirwa yuko impamvu yabyo ari umukobwa cyangwa igitsina gore yabonye Belle with caramel skin moving lightly like a gazelle Belle with smile that la diète sparks this call is for you
If you, I found my most beautiful array. Ndakomeza nsobanure cyangwa gutyo ngo murabyumve. Okay, murakoze cyane. Rero icyo ni kimwe mu bisigo nagerageje gukora muri France. Muzanjora mumbwire uko wenda mwacyumvise. Nimbona ari ibishimwa nzagerageza kwihatahata ndebe yuko igifaransa cyanjye nakomeza nkagikangura nkakora ibisigo byinshi bya France nubwo ibinyarwanda nabyo ntazigera mbireka. Twari tuvuye kuri La Séduisante tugiye ku gisigo cya gatandatu. Ni igisigo nise icyampa kubona umwami, ariko iningwa yacyo ni Rwanka. Rwanka ni umugaba, murabizi yuko ukugabiye yakabaye umugaba, ariko igitekerezo cyacu nyirizina muraza kucyumva. Ni igisigo uko kimeze none mbashaka ibitekerezo kuko namaze kubona yuko hari ibintu abantu bifuje ko nakongeramo. Kitwa Rwanka, aho mwumva icyama kubona umwami hazajya icyama kubona Rwanka. Imana y'u Rwanda ihorane namwe. Nzi neza yuko nka Dawe Rugasagunga we yacyumvise cyane kuko ni umusizi, burya no kumwikiriza ntabwo byagora. Munyemere cyo nkigira itandukaniro ry'ibindi wenda nyinyuremo gake kuko ntabwo ndi bukikirize cyose, ariko ndavuga amabanga amwe n'amwe ameze nk'aho anize kugira ngo nibihinduka mwibo mu nzu muzamenye ko ibingibi nibyo nanditse nyuma nza kubihinduriramo kuko nteganya yuko ari byo nzanogonora. Mbe batangampundu bagisanganira mu bana bakiri Imana yuha abakunda ibyiza by'ubukinanyana muze twige ko nabara. Ntitugifite abacurabwenge benshi, ariko nasanze guha amashyi umuntu mukuru cyangwa umwami ntakesha mvugo byagiraga. Mbyita kunabana, noneho icyo gikorwa nkita indaba. Ubundi indaba ni ijambo naje kumenya nyuma ko ribaho, nari nariremye nta kintu nshingiyeho, ariko kuri Google baryita inama y'abakomeye. Ntekereza ko ni nk'ururimi rwa South Africa. Icyo gikorwa nicyo nisi ndaba, gutanga amashyi muyahaye umwami cyangwa umukuru ubereye mu ruharo, mbyita kunabana. Nti naba ni amashyi aturwa umwami, buryo umwami si nka rubanda ni indaba. Amashyi y'umwami ni imirwi itatu. Ubundi ujya gukomera amashyi umwami akoma gatatu, ni Ganza, Gaba, Agagaza. Tukibuka Ruganza dukuru u Rwanda Ikaragwe, Inkotanyi cyane yadutsindiye Kabego ku Cyeranyige, amato yashangura kukana ishema. Aho navuga ngo amateka abayo ajya mu jishi mugamiza kuye magumirane. Ndagasimbuka ariko izina rya Rwanka ubundi riva ku kugamiza. Yagiye mu mujishi mugamiza kuye magumirane, u Rwanda rwongera kubogora cyangwa rwongera kubaho. Rwambaye Imana yereye bazina w'ingabe ngaya amashyi. Mu mibare y'ubwiru izina rye rihura na bazina w'ingabe. Uyu Rwanka navugaga ahangaha ni Rwambaye Imana ariyo. Nsaba amashyi nkahera kuri Gaba Mugaba dukuriye amakeba mu ngoma wo kuramuka ubukomere. Ni Gaba Mugaba dukuriye amakeba mu ngoma, yaje asanga harajemo gutatana mu miryango, harajemo gutatana mu ngoma, akuramo ayo makeba mu ngoma wo kuramuka. Ubukoreye mu ngata cyambara ntama, uruhundure mu mbabazi n'ubutabera mutangatiro. Itiro ni ibitotsi by'inka, mutangatiro yahoze ari Gahindiro, ariko nawe numvaga namutsindira mutangatiro kuko yatanze ibitotsi kuba nashumba. Akoreye mu ngata cyambara ntama, uwo ni Ruganzu Ndoro runduye u Rwanda. Nyuma y'imyaka 11 u Rwanda rurahinze cyangwa runyazwe. Ntubu ndaryama ngasinzira, none wungwinga ngoma ngabaye rubanda baragushimiye abanyakwezi. Abanyarwanda ni abanyakwezi cyangwa abacwezi, ariko iyo caya nahinduka sa nuko uyu munsi bagenda babihindura wenda bigenduka ibishinzi, ariko ni Ikinyarwanda. Nagushimiye izi nka kirasana, ndashishe dore nta nyakatsi mbere yose uretse ibigwi byawe. Ngaha amashyi nimubangire turushane imitavu. Mushimira yuko yatanze inka ku bantu, nta nyakatsi dore ndashishe, nkasaba amashyi kuba barahawe. Nkajya kuri Ganza ya kabiri muri za nshuro eshatu. Ni Ganza nibaguha impundu urazikwiye ingabo ya rubanda, ikagitoki no mu byotamakara. Ubundi birunga mu Kinyarwanda ni byotamakara, ikagitoki. Igitoki kiba ku mutumba, ubwo ni ka iyo ngiyo. Mega karame inkuru yatugezeho, uko mwashengurukanye ishema, uri imbere wacyuye wose ntawe usize inyuma. Ntiwakivugiye ingoma icyo yimariye,
umunyinya waririmba gatsinda nk'ibyo utarabikunda bikakubera igicantimba ni kubera icyo wamaze ubundi wakagombye kubyivuga ariko nezerwa n'uko ibyo utanabikunda gicantimba ntushoboye kuba intwari mugabo utazindurwa n'ikuzo ubu n'uwikira urakuditsaragororwa itanga umenya utarakambakambye uvuka umenya warahagurutse ukagenda mushimira yuko ashoboye kuba intwari kuko atazindurwa n'ikuzo ntabwo ntekereza yuko rwanda mbavuga ntabwo ari umuntu ukunda nshimwe nshimwe n'uw'ikiruri wafuditse aragororwa ubundi kera iyo umusizi yafudikaga ibwami nta kintu yakorwaga ariko kubera ko yazanye ubumwe mu bantu no kungana muri bose n'uw'ikiruri ikiruri cy'abasinga niho abasizi bakomoka n'uw'ikiruri wafuditse aragororwa ntagagaza mugaba iyo ni ya gatatu ubu nkomeye ku rukumbuzi rwa nseka nabona rudahigwa twitaramiye ku muganashya agatsindura inshuti y'abato ndahimbawe ntiwaguhimba yabiriza ngera indende waje uri intwari utagira wa rwugamo indorero zigira intahe ibyara amatongo uzigira ingo zitaha nta gisanga idafite kavumu iyi ni imisozi mvuka ibangikanye gisanga nkeri ko yonyine idafite kavumu utwo dusozi yaratwegeranyije iyi ngoma kirasana warambitsira ruhuka nta batatu se mwaje mutegeranye bitana amahanga mu nzu imwe kuba bahuje bakegerana nyirari ya gacanzigo ubu butatu bwumva yaje asanga uwari umugozi w'inyabutatu warabaye umwiryane w'inyabutatu ariko arabongera arabahuza barahoberana ntinyirane wa gacanzigo ubundi ubwo ngubwo namushimane niko mwaje ijwi nawe wabyaragiye umugani w'abarore hari umugabo ukunda kutuganiriza ubundi abamaze kureba nibo barora uyu rero uyu kabarore bituruka kubareba none ubu ababitwaye se barihe baje ijwi nabo wabyaragiye mbagenda mvuga impugu bate baje bagarutse mu gihugu basanga zaragiye ariko bakazigarura ibyo nkabarira bikuye mu nkuru uyu nguyu abareba barora maze nkundire nkuri ngo mu bwatsi yabicuma byangaruye inka uburere buje kuruta inda ntareke ibi byose ngiye kukubwira ntagaranda nta n'icyo mwifuzaho ibi ngibi ni uburere natojwe bwo kugira ngo mushimire kuko niko umuryango wacu tubaho ntiyegure byo ndi rubanda sinakabaye nyiri rubomvu ngo ujye umanike imyabahanda ndashaka kubona umwami uruye nta makoro muciriye n'ubwo urebye ntamurusha imisozi nta muhinza nimuye n'ubwo nta ngabo murusheho inka n'agasibo ncumbye ngo ejo bizitwe inama y'abayobozi ntangira nisegura yuko ntagakwiye ubundi kuba nsaba kubonana nawe kuko ntacyo ndicyo ntagasibo ncumbye yewe nta n'urugamba natsinze ngo ntiburanje kuvuga amacumu ubundi ndinde yifuza kubona umwami ko numva agagendera ku gicu inkuba n'imirabyo byiyasira ibigenda juru byose bimukomera mu mashyi impande arinzwe na ba mudahusha abincanga muri bo ahita bakazamura isari abandi bunamye impaka arenze mukozi abandi basinziriye si ibi nibyo ntirwose icyama kubona umwami ni ikibamba ntundenganye usigiye rubanda hanzatura bishyikwa mwe tubwirwa ya binego umwe mu bavukanye ibijigo binego bya nyirakajumba n'umwe mu mandwa dufite mu rwanda bavuga yuko ngo yavukanye ibijigo ariko ntekereze ko ni amakabyankuru ku mushinjagiro wa rugwiro atura ahangaha ngo utambuke imana ivuze inoni ntujye uramukanya na rubanda wahawe kandi sinsibe kubona uyaga aho wacumbiye igiparu mbona n'abera b'abagozi nti ni ubukorikori se mbimenye ni imwe numva byihindura ngano n'ihuzashusho mwireba nkuru cyangwa rubanda twarabeshywe uri umuntu witonda unakunda umuryango ujya ucishamo nawe ukibera rubanda ugasura abuzukuru mukabumbi banagutsinda ugatanga imihigo insubiza mugabo wanga umutware uremera uhoza rubanda rwe mu mujisho abatajya ibwami ngo ni inama bityo imishinga ikadindira reba pakuje uti mbese bite hano ni rwose icyama kubona umwami ngenda mubaza niko numva bavuga yuko uri igikomerezwa kandi sinsibe kubona n'abuzukuru bawe mwikinira rimwe na rimwe nkaba ntekereza ko bajya bagutsinda ugatanga inka y'imihigo aho ntibaba bakubeshyera insubiza mugabo wanga umutware uremerwa ni umwami ufite abatware rimwe na rimwe bacishamo bakananara ariko nyine ibyo abatabikunda ari by'iteka urakebura wanga umutware uremerwa umuhoza rubanda rwe mu bujishi abatajya ibwami uwo mutware akababeshya ngo ni inama mpaka nyiri bwite umwami aje ati mbese bite hano ibyo bikagomba gukemuka ni rwose icyaba kubona umwami bugufi bwanjye ho mubona mwitsamura murakire namusetsamuragura abarinzi bandeba nabi ni oke shefu muhoge murabukire none ko mpimbuye anteye ubwuzu nabuzwa n'iki gutega amaboko mu rugo rwa ntambi neza ko yaneguriye ntirwakirenga uwakubwira uko tugukunda n'inshuro nibura ibihugu ku maradiyo yacu na za dekoderi duhiga aho uherutse kuvuga ijambo umudende uheruka aho wakuye cyangwa icyo waducumbiye n'izo mpugu twumva udasiba kurambagira ariko se muri iryo ryama ryari inshuti y'abato ko icyo nacyo nkibaza buri munsi ko mbona nta na rimwe njya nsiba kuko uwo utwaye ikinyamateka yo ku mapaji ya mbere none ngo iyo utari muri aziya ejo wagiye utazi za antiyokiya n'isire n'intumwa zinganya amazina intumwa muzi zinganya amazina wabunze izi mpugu muramuzi
kandi hagira igikoma hanze uti muryame mwicire bana banje umva ikirenge cy'abasopa maze ngo urashaje kirasana ntibasaje bakureke nti rwose cyama kubona umwami ntariko icyama kubona umwami ntayiguru mu iguri kavumu bavuga ngo ngaho ndere ugomba kuvuga mu muryango wanjye nti mwami soko kuri umwe batashye batakubonye nkaba umuhamya w'urwo bagukunda gacuke bato bagakunda imbwirwaruhame zawe gusa ntaba ari njye barusha agatsinda burya n'ishusho yawe nyizi n'urwego ntaraguca iryera kuko mbere y'uko njya ku ishuri nabanzaga guca mu nzu nini nkakuramutse aho uhagaze ubwo twe mu rugo nakuze hari ifoto ye mbacushanya yuko hari ishusho ye imanitse mu nzu nabanzaga guca aho nkamuramutsa ahahagaze yewe umbaje wese ni nzaba umwami ibinyibutsa urwo rugo nakuriyemo agatsinda iteka bagakunda kumwirahira buro wiziye muri batura akagira ka nakungu buryo wagira umwami yagira we koko ndi rwose icyama kubona umwami ntariko icyama kubona umwami biri amahire nkamubona na nyina w'igihugu agatsinda ubundi igihugu cyubakwa n'urugo umugore wese akaba umutima warwo maze umutware ntaba agifite urwitwazo mu gihe nyiracyo agishakira amahoro undi akaba aragitorera imbuto ejo cyakweza batari kabiyobo bivahe ryabanga abanyarwanda tugendana murambwire nyabuna niba ntarimenye ntintwari nabo nabeka ubundi ntori barusha imihigo ijya kubarusha intambwe ibaje ubundi ntori barusha imihigo ijya kubarusha intambwe ibanze kubarusha urwo yubatse rwose icyama kubona umwami ntariko icyama kubona umwami nkamushimira abo bana b'u Rwanda bo ku muhanda barinda umutekano w'izi nkiko n'abarutabariye muri iryo shyanga ntimpamvu bakora urimo utoroshye pe ntawe uzi guhagarara umunsi wose urinze amahoro no guzitayega izishotse amahoro zikuka yandi ndavuga imodoka zikagusanga kuruta ukennye naho umunsi uwo munsi nahureho n'umwami namusaba nkazihimbira icyivugo izo ngabo buraho nzibonye nkatera ntibaho nazo zikanyikira zizitimbeho gisagira ntiyatabaye ntitubona ingabo ya rubanda aje kuwundura u Rwanda umwiryane ko ari utumaze ubundi watubona maheya rw'ingoma mugina iwacu harwaniye ishyaka ntizabwira kigere ko asubiranyije ingufu biragaragara mutarakuza ukiri muto yuhi yagiye akuraguye kubona wera ariko mbabazi ntikutize ubwiru mu guca imanza waje kuwutera urwo nshuti ya ndabarasa abazi amateka ya Cyilima Rugwe icyamwimitse nuko hari urubanza yaciye rwari rukomeye uyu mwami nawe mwikugereranya na Rugwe ko ari imanza aca zikomeye mu bwenge bitagombeye amashuri cyangwa ubundi bumenyi tukamubona mu bwo bushobozi ntibaho mugabo wivuze kuri wo kuramuka wadukuriye amakeba mu ngoma abagaba niba rimwe muzemera iki gihugu rugwiza amashirwe mwimitse nanone ndaruhutse mwifuriza kubaho nkamwifuriza yuko n'ingoma ikunze ikurikiye bikunze yayitwara ntariko ntago ari jyewe uca iryo teka ariko abagaba niba arimwe muzemera iki gihugu gera urwiza amashyo ubwo mwimitse ndaruhutse ntiyewe muvura utuvuriye tubabaye tuzakuvuga nk'inshuti y'abato tuzakugira abakwanganzi ko batwangana impamvu yose tuzakurwanira iryo shyaka natwe uzaturengere ntituzarengane ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika tuzagira gike agatsinda singabona nkabona Mibambwe wa gatanu murakishyuka mwishime mugwabize amacumu y'abanzi ingabo zabo imirishyo kuko u Rwanda ruzira umwaga impamvu mwita Mibambwe wa gatanu Mibambwe yaherukaga abazitondera iry'abami mu wa kane wa gatanu nitwamubonye ubwo gihe mba nanise wa gatanu Imana y'u Rwanda ihorana nawe icyama kubona umwami ni iyo ngiyo turakomeza n'igisigo cya igikurikiyeho nyuma y'icyama kubona umwami twari dufitemo inzira y'umusaraba inzira y'umusaraba ni igisigo nakoranye na Kivumbi King cyacyana gikorwa na producer Element R naramubonye ubandimwe kuva kera ntabwo turagera mu mwanya we nuko musanze mu mwanya we dukurikira inzira y'umusaraba King ntekereza byo ntabwikirizi ntabwira ubwinshi burimo kuko byanse twatagitingaga cyane n'iya nigerageza kumva ikinyarwanda kidahanitse iyo ntabwo ndibiyikirize ahubwo dukomereze ku gisigo nise era ni igisigo gikoze mu rurimi rw'icyongereza n'ikinyarwanda gikeya nk'uko nabibwiye mu bisigo biri kuri album hari ibisigo bitatu biri mu ndimi z'amahanga birimo bibiri biri muri France na kimwe kiri mu cyongereza kimwe twa kinyuzemo la séduisante mureke twumve na era saba kirazira ntabwo bivuze impundu gutyo nyabo ariko Melisawe wataje mu mwanya atarimo iyo ni era ni igisigo kivuga cyane ku buzima bumeze nk'aho ni mental health
aho usanga abantu tujya down mu buzima ukabona ibintu byanze umva yuko binakunze wava ku bantu kugira ngo nibura ubashe kubona ubuzima ariko nanone nabikomojeho ko n'ibinyuguti ari 26 ikaba ikunaniye haba hasigaye 25 zishoboka ni byiza yuko wazigerageza turagira n'ingoga dukomereze kuri nzaza nzaza ni kimwe mu bisigo nkozeho bwa mbere kuko igitekerezo cyacu ntabwo nagiboranye ibindi byose ubusanga wenda ngiraho nagiye nkomozaho ariko nzaza ni igisigo kivuga ku gitero jyewe na Kenny muri ya nzu yo kwa elementari ukuntu bavuga ngo Kenny wo mu nshamake na Kenny wo mu makuru arambuye ni Kenny wo mu nshamake Kenny Sol niwe twagikoranye rero ndagira ngo kize kubanezeza ni igisigo kivuga ku gitero cy'ingabo icyo gisigo cyitwa nzaza wenda ibyo twamaze kurukomozaho ni igisigo kivuga ku buzima bw'urugamba zahozeho kandi zizahoraho abemera Imana ni bavuga ngo hatabaye intambara twavuga ko twarwanye izihe ngamba ariko muri nzaza tubivugaho ubundi ntawakifuje intambara ubundi twakabibye amahoro nicyo cyunguri nk'umuryango naho ibindi ubikora mu kwirinda turagira n'ingoga tugiye ku gisigo cya nyuma cya 10 ni gatanya gatanya ni igisigo ejo bundi navuze ku mbuga zanjye nazanye akabugabuga mbaza abantu igisigo nabanza amashusho yacyo basaba guhitamo muri bine mfite bikoze ubwiganze none buracyaganza kuri gatanya sinzi impamvu ariko wasanga ari iyi ngiyi ni igisigo kirimo Clapton Kibonge papa w'abana batatu n'umugore umwe hakabamo Niyitegeka Gracian umusore hakabamo Ismail Mwanafunzi umupapa w'umugore umwe hakabamo Duce cyangwa Dusenge Kleni na Rumaga Banseka nabo igaragiwe nasaba rero kugira ngo mucyumve gusa muri make iki gisigo ni kimwe mu bisigo byampagiye kucyandika kuko nifuzaga yuko cyanonosorwa kikaba igisigo gishobora kuza gutanga impinduka ku cyo nifuzaga kuvugaho gatanya irimo cyangwa inkuru irimo n'ubuzima imiryango yose inyuramo nawe ukiri umusorwa ndavuga nka Edizo namwe mu b'abasore ku mama rwose kiri bubashimishe ndabizi Imana y'u Rwanda ikorane namwe reka tucyumve icyo ni igice kimwe gatanya narayanditsiza yose nanga kuyireka iminota ibaye myinshi ndayihorera izasohoka ari ibice bibiri nk'uko mwabibonye kuri flyer kimwe na Sabine nakoranye na Bibi Buzima icyo cyari igice kimwe reka twumve icya kabiri Kibonge ntawe urimo icya kabiri ntihaza ndabizi neza arabibazaga kuki tubona kuri flyer ariko tutamubonye icya mbere na parking icya kabiri nibweza nyirizina ngicyo rero gatanya ntekereza yuko nta mwikirizi gikeneye kuko nagerageje gucyandika mu buryo nibura buri muntu ibyo yagiye avuga byari ibyoroshye ko umuntu uzacyumva azabasha kumva ubutumwa ariko ingingo nyamukuru nta buryo byanze musenya ahubwo muricara mukajya inama byaba byiza mukegera abakuru burya kubaka ni byiza cyane kuruta gusenya kuko mugani wa Niyitegeka hari igihe mujya gusenya ugasanga abaje mu rubanza bafite ibyo babishyuza mugiye kugabana nta kintu mwasigara nacyo kugabana ngayo rero mu nshamake umuzingo wanjye ugizwe n'ibisigo 13 ariko ntabwo byose uyu munsi twari bubyumve mu byo tutumvisha harimo ami de chien cyangwa inshuti y'imbwa kimwe mu bisigo byiza hakaba Sabine nakoranye na Bill Ruzima
hakabamo ntiwabyumva nagikuyemo cyokanya hakabamo ahubwo indahiro y'abakundana isigo nakoranye n'umwe n'umukobwa bita Iriza Jedi hakabamo na inshuti y'amagi nibyo bisigo bibura uyu munsi bitari biri mu murongo wo kumvwa ahubwo nubwo namwe muri abo mu nzu nagira ngo mbakunguze uyu munsi umuzingo wose uri kuri website www.sigarwanda.rw ushaka kumva wose ushaka kumvisha abawe wawujyaho ukawugura ukabasha gushyigikira uyu muhanzi ukabasha gushyigikira inganzo y'ubusizi turebe ko nibura bikunze mu myaka ibiri cyangwa itatu bikabije buri gitaha ntabwo ari myinshi twajya tubona umuzingo kugira igihe Imana ishimiye imirimo yacu inaha tugatanga uruhare ku bandi ndabashimiye rero ariko ntabwo turataha ahubwo ibice byari bigize uyu munsi duhereye turangije icya mbere aricyo cyo kwa kumva umuzingo abaje nyuma turabwira aho twahereye twumvisha igisigo cyitwa urukundo rw'ikigusa ni inkuru y'urukundo tugira mu bwana ariko ntirubashe kugera ku nzozi zarwo mwagiye mushyigikira ubusizi nkanezerwa cyane ibintu byari bimeze nk'aho byagushe amazuru byongera guhagarara birema byongera kugira abitega amatwi aho babiri batatu ushobora kubona umwe akaba ari umuntu ukunda ibisigo umwe akaba ari umuntu ugira ahurira n'ubusizi umwe akaba ari umuntu ushyigikira ubusizi ndabashimiye cyane muri rusange by'umwihariko ariko ndasaba ngo babahe mikoro bagende banyuramo arwumu mwayumvise natumye abantu bo mu nzu ni iya mbere murayizi murambwira ibyo mwumva nakosora kuko biracyashoboka ku bwanyu murambwira ibyo nifuza ko nakongeramo yewe hari n'ibyo mwifuza ko nakuramo kuko natumiye wese mwizeyemo yuko igitekerezo cye hari byinshi cyahindura cyangwa mumbwire niba mwumva hari n'ibindi mwifuza ko nazabaremera ari inkuru yawe cyangwa inkuru y'undi cyangwa inkuru mwumva ko yabaho ibitekerezo byose mu minota mikeya dufite ntabwo biri burenga iminota irindwi niyo dufite ndasaba umuntu ufite igitekerezo aze kugitanga ndahera kuri Chris Izzy niwe ubimburiye abandi murakoze ndishimye kuba ndi hano nta gitekerezo kigiye kure ngiye kuvuga ariko icyo navuga ni uko ndagushimira ntabwo nyine Chris Izzy nimbaga kuko nshobora kuba ndahantu ndi kumva ibisigo numvaga bidashoboka ari ibintu bya kera cyangwa se ari ibintu bitaba like biri kumwe n'imiziki yacu so ndagushima ko iyo ntambwe wayiteye ukabyinjiza muri twebwe kandi one love man thank you ubwo anko abihaye umugisha namusabira amashyi tukazanezerwa n'uko igisigo kizanezeza burundu kitwa amoni kandi ashaka kuguha igitekerezo ibintu byawe turabikunda cyane ariko icyo nifuza badukore bazadukore kuri kompanyi ya Sarabona ibisigo bitatu nshaka kuzagarura imana nikomeza kubimera ubuzima ubwo icyo nyongeyemo byari bibiri wiriwe kandi rwanda y'ishomaje nari ngiye kuvuga nti sinkunda gusaba amashyi ariko abari aha ntibankundira barabikora neza kuko watunyuze cyane nta byinshi mvuga bitari kugushimira ariko nanone ntabwo igitekerezo sindi umuhanga mu miziki ariko hari ukuntu nagiye numva biriya bisigo bya mbere umuziki uri hejuru ukaruta amajwi biba yari ibikunda umuziki ugabanutse ijwi rikiyongera ababyumva tukabyumva neza byadufasha murakoze niho twiganye segonde sikire superiye akaba umuhanga n'umwumve ko yavugaga n'umusangizo w'amagambo mwiza birigaragaza uburyo turi muri kino cyumba twese turi urubyiruko kandi kera mbaye kwibuka y'ibintu ari ibintu by'abasaza so wakoze impinduramatwara ku bijyanye no kumvisha ibisigo iyi generation amashyi menshi cyane
ikibazo mfite tubwiye ko ibisigo biri kuri website hari urongera natubwira ko hari ibyo utatwumvishije kubera ko bitaranozwa neza natubwira ko twaje hano kugira ngo twumve kugira ngo tugire ibyo dukosora ese kuri website hariho iki nazanye n'abaproducer bagiye bakora ku muzingo wanjye harimo no kubashimira cyane niyo ngiyo nzi neza yuko ibintu inshuti zo mu nzu ziri bwumve byo gukosorwa muri album ntabwo ari byinshi kimwe n'icyo uriya mukobwa yavuze cyo kugabanya amajwi album ntago ndi bwanawunse hanze ko ijyaho none biratangazwa yuko album izajya hanze ku itariki ya 7 bivuze ko n'ejo iminota isigaye niyo kunoza ibisigaye nzi neza yuko atari byinshi ibyo ngibyo rero ejo 4 uzajya kuri website azasangaho umuzingo utunganye ikindi umuntu uri buyigure none ahangaha aba afite access yo kongera gusubiraho bivuze yuko ejo 4 wabashije kuyigura iri joro bazampa ubutumwa yuko yakongera akadownloadinga version finale ndumva icyo ngicyo cyaba igisubizo hari ukomerezaho nshaka no kukubaza ese ugereranyije wenda umusaruro wavuye muri albumu ya mbere niwo wagufashije gukora iya kabiri cyangwa biracyasaba izindi mbaraga ku ruhande wenda ubwo ngiye no gutanga igitekerezo kugira ngo nanjye ntagenda ntavuze wa mugani ni igitekerezo cyangwa se no kwibaza impamvu mwahisemo ko tuza kumva ibi bisigo turimo kujugumira sore nako turya injugu ntimwari kubihuza wenda n'umuco nyarwanda niba turimo gukora ibintu bya kanca tukaba dufite agacuma ko ntabwo hafi aho ngaho urumva wenda turi kurya n'umutima wari ukacarara mu bisigo rero hari inkuru nigeze kumva y'umusaza w'icyangugu ngo witwaga Bwanakweri ngo yari umugabo wa Nyiransibura wazadushakira ayo makuru rero niba ari byo ukadukoreramo igisigo ku rukundo rwabo urakoze ni ukuvuga inkuru Nyiransibura igenda ivugwa kwinshi bamwe bavuga yuko ari umuganwa cyangwa abaganwa ni bano bakobwa ibwami bazana abakobwa benshi umwami agahitamo umwe ariko abasigaye n'umugi bagabo bafiteho ubushobozi ntabwo batanga rero bavuga yuko ngo yari umuganwa ariko nyuma akaza kubyarira hari ikivu uyu munsi isuha ikahamenekera ikabyara ikivu bamwe bavuga ngo yanyaye ikivu inkuru ya Bwanakweri nayo nyiziho nzabihuza kuko amateka ni uguteranya nzabihuza njye muri teranya no muri kuramo teranya gasani negative ikirezo ndebe ko hari icyavamo n'ikiza rwose nta cyambuza kukibatura igitekerezo cyawe ndacyanditse ikindi cya kabiri uyu munsi impamvu tutazanye amarwa impamvu hatari intango impamvu hatari inturire impamvu hatari iki nuko ntabwo nigeze nifuza gukora ubusizi bwo hambere gusa numvaga biramutse bibaye byiza ahubwo nakagombye kuba ndi kuvuga inka abanywa amata bayashoboye ariko na ba rusine bashobokewe ni ukuvuga ni byiza yuko utuma abantu bose bisanga mu nganzo uri gukora mu kiragano urimo ntabwo njya nkumira abanyenzoga nta nubwo njya nkumira abamata rero impamvu none utabonye wenda intango ni uko mu byari biteganyijwe hari agakawa na bya bintu bari gato ubwo utabishobora ubutaha ubwo ntuzabure kuko intango izaba ihari amarwa inkangaza n'inturire bizaba bihari urakoze cyane ikindi kibazo cyari igitekerezo wahereyeho ntekereza byari ibyo ngibyo ibindi byanagushimira ndagushimiye cyane nawe Imana y'u Rwanda ihorana nawe hari igitekerezo cyane kwa popote baguhereze mikoro murakoze igitekerezo mu kanya tubwiye urubuga rwawe njyaho siga rwanda nsanze ruri mu cyongereza kandi nibaza ko ibisigo byawe ibikinyarwanda biri mu murongo wo guteza imbere ikinyarwanda
nibaza ko byaba ari byiza website yawe biriya byose dusoma biri mu Kinyarwanda kuko byaba biri mu Cyongereza cyane kubuze wera gushaka gufasha abo mu Cyongereza bakunda Ikinyarwanda n'ubundi bose bakunda babyumva mu Kinyarwanda so wenda tugisanga tumeze nk'abantu barimo kunywera amata mu icuma cyangwa se sinzi uko umuntu yabivuga inzoga mu cyansi urakoze n'undi wakibazaga azi kuboneraho impamvu website yanjye umunsi iri gukonfigura mu Cyongereza niho ubushobozi bwari bugeze ariko ntabwo ariko nabyifuje nibyo byoroshye kugera none ku bushobozi buhari ariko ikipe yanjye irimo irakora ahubwo ku buryo yajya mu ndimi eshatu ukajya ukanda ahantu kujyana mu Kinyarwanda bya bintu byose bikabirinduka mu Kinyarwanda ugakanda ahantu kujyana mu Gifaransa bya bintu byose bikabirinduka mu Gifaransa ntekereza nibyo byatanga umusaruro nibyo byaba bizima cyane naho none ntago biranyurira kuba nayishyira mu Kinyarwanda bitewe n'amategeko abagenga kuyubaka byoroha cyane yubatse mu Cyongereza ariko musezeranyije ko ntago ari ibirenga uyu muganura turajya kuganira indimi zose eshatu zishoboka yitwa Mandagwa Kari ni umuhanga ku bijyanye n'imisatsi yatakaye gusubizaho bigakomera abantu imitwe yabo baburaniwe yawushyiraho rwose naho byari by'iminsi mike burya ubonye umadutse wasubirayo ni umuhanga cyane ku by'umwihariko akaba umusizi kazi ni umwe mu bana b'abakobwa b'abahanga dufitana mu gihugu ibyo bivugira kuko yatsinze ahantu henshi nitabira ati Rwanda ya mbere yaransinze rero ni umuhanga cyane nahaguruka atanga igitekerezo cye ni uko nari nanze kukaguma muraho neza nari wakunze ngo mbasuze ariko unyemerere igitekerezo utange nicaye nta kibazo ikibazo no kukicara niba niyenjeje yego nitwa Kapin rero kwanira kuba nk'uko yabivuze cyangwa se Kapin Poet Musizi ndishimye cyane kuba ndi aha hantu nanjye nishimiye guserukana naho mwese naje buriya uwaserutse aruta uwasinze yari yambwiye ariko natinze kubera ko nari natinze indi myiteguro y'akandi kazi niko kajyanye n'ubuhanzi rero Rumaga ndagushimiye cyane Musizi ndagushimiye cyane iki gikorwa wateguye ndanagushimiye by'umwihariko itafari uri gukomeza gushyira ku Musizi ariko nari mfite ikibazo kitari kinini cyane nabazaga natinze kugera hano ntabwo wenda ibisigo byose nabasha kugira amahirwe yo kubyumva ariko ikintu ndi kubaza uri kumva kuri wowe hari umusanzu w'abandi basizi cyane cyane abasizi bakiri batoya ukeneye mu rugendo rwawe rw'ubusizi ikindi ese ukora iki cyangwa wumva ufite amahirwe yo kugira ikintu ukora ku busizi ku basizi bakiri batoya bisifuza ko ubusizi bushobora gukomeza gukura urumva wakora iki kugira ngo byibuze bagere nk'ahantu ugeze cyangwa se banakurenge kuko byanze bikunze yo hari ikintu wubatse nta kintu gihari twibaza muri uwo buryo ko hari ikintu ushobora kumubwira kuko narebye mu bantu nabonye hano cyangwa ndi no kumva n'igisigo wenda naje kigezeho hari harimo abantu bakeye batandukanye n'ingeri zitandukanye ariko nta basizi wenda mufisha cyane
nkurikije ko wakoze na collaboration n'abandi bantu no mu bantu watumiye ntekereza ko abasizi by'umwihariko bakeneye byinshi byo kukwitiraho bakeneye na byinshi byo gufatiraho nk'umuntu ufite ahantu ari kuruta aho mubari ese hari ikintu uri kubatekerezaho kindi wenda kiruta iki ngiki watweretse uyu munsi ese cyangwa abatumiye ntibaza cyangwa se urifuza kugirana hehe n'abandi basizi urakoze ariko ngo ikibazo ni nk'igihugu cyangwa igice cyo hasi ntabwo kiri kiba gito ndavuga ukuzimu noa ngo asoreje ku kibazo kivuga ngo nerekamere gutumira abasizi narabatumiye ariko ntabwo nabatumira bose kuko natumye abantu bo mu nzu kandi ntabwo ari bose bo mu nzu mubo natumiye nagiye mbona benshi baje hari n'abataje kubera impamvu zabo bwite nk'abatari mu gihugu ariko abari mu gihugu nagiye ntumira ari abakora mu kinyarwanda mu ndimi z'amahanga ndatanga nk'urugero mu bataje harimo nka Tuyisenge Olivier ariko mu baje harimo Niyomukiza Gildas uyu muvandimwe nawe ni umusizi ariko impamvu Olivier ataje yayimbwiye ubwo mvuze ku ruhande rumwe n'abahagarariye n'uyu ku ruhande rw'abahagarariye nawe kandi umusizikazi uyu mwana w'umukobwa wambaye agapira k'icyatsi n'umusizikazi saranda umusizikazi bahari yagagombye kuba arahanga ariko ntabwo ari mu gihugu ni benshi ikindi kintu cyatumye nkorera n'abari abantu dusenge kirene yaranyigiriye yambwira ko yifuza kuba umusizi mubaza icyo yaba yagerageje nibura kirabura cyangwa kera yabaranatoye anyereka icyo yakoze ntabwo njyewe numva nafashe umuntu ushoboye gusa ahubwo cyane mba numva nagafashije udashoboye mba numva icyaniziza cyane ni uguhindura umuntu umusizi utari we kuko ubusizi buravukanwa ubuhanga bwo kubuvuga ngo urambe burimenyerezwa hari igihe wasanga waravukanye ukaba uri Clapton nagira amahirwe nabo gukanguramo njyewe nezerwa kabiri icyo ni kimwe ikindi abagerageje kwirasanaho nk'uko nanjye wenda gerageza kubafasha uzagenda ubona amakora nkorana nabo mba ngira ngo nibura audience yawe ngira abantu banjye ariko niyanjye ugira abantu bawe ndumva hari mu nshamake ari ibyo ngibyo ibyo nteganya byo ni byinshi ariko bizashingira ku bushobozi kuko ubushake ndabufite ibizahera kuri ibi ngibi bizagenda bikura ntabwo nakora igitaramo ngo usange arye njyenyine kimenyimenye umugabo ntabe kurariye ikinyami ni wowe ubwawe waraperfominze muri mawe live concert show twakoze y'ubusizi isa naho yari iya mbere nini naha rero uko bizagenda bikura uko bizagenda byunguka niko nzagenda ndushaho nibura gukora n'abasizi benshi kuko nanezerwa cyane igihugu cyose kiramutse kibaye abasizi burya mamunze kuri ubusazi rero ndumva kuri ibyo ngibyo aricyo ngicyo intebe ya batatu bambwiye ko nabo bafiteho igitekerezo muri jogora nk'umwe ntacyo ubwo naruka leta mukurikira ubundi dusorezwe na Uncle Austin na giti ndakwiyumvira ndi cyenyine nibwo ubundi mbyumva neza ku buryo buriya nyine naje byinshi byaransize kandi akenshi ibintu bijyanye n'ubukene yaba amafilime yaba indirimbo yaba ibisigo nk'ibi ngiye ubundi nkunda kubyumva ndigenyine kugira ngo akantu kandi akadetaye ku kandi nyine cyane nk'ibisigo byo noneho bituma unatekereza cyangwa ugakoresha ubwonko ukabyumva n'ibigucanze nyine ukagenda ufungura mutuma niyo mpamvu numva ko ikindi kintu dukwiye gukora ahanini ntagihe ubu ngubu ikintu mbona cya mbere ngomba gukora kuko nabyumvishe niruka ntabwo nigeze biha umwanya wanjye ugomba guhita ntaha ahita ndeba niba ari umuntu wanize asenkani ahita muri iki gisigo nkigera mu rugo kabisa kuri ya webusayiti nanayisuye mumushimire nawe ugifungura uhita ubona abantu banditse ngo ngishyura asenkani ibindi bibone kuza nayifunguye nabirenze ikindi nanashishikariza n'abantu bari hano urabona uno mugabo ibisigo ngira ngo biranavuna cyane n'iminota iba ari myinshi ni ibintu bigaragara numva ko n'abantu bose bari hano twagerageza rumaga ikintu buriya ubuhanzi buba bwamuvunye ariko akeneye n'ibiceri nawe kugira ngo akomeze n'ubutaha adukorere n'ibindi byiza kurushaho urabona ko yatangiye no kugerageza gushyira mu ndimi z'amahanga kugira ngo arebe ko buriya Busizi yasanze busa nk'aho buri mu bantu bakuze yagerageza kubwinjiza no mu rubyiruko nk'uko izi yabivugaga
kurujira kuna baadhi nchini na mungu jiko kati ukira na views nyinshi tu ukira na jenga baadhi basizi kumbuka numvako byaba sawa tugerageje kugira ngo turebe ko nkuko bikoze nyina gatuma urubyiruko bikunda yatangiye gushyiramo mu ndimi z'amahanga ushobora gushiduka anabyambukije bikaba hoza abana kurusha akabigeza kure numva ko rero ikintu akiri muri kano kanya uko tumushyigikira abantu benshi bari uko nabibonye n'abantu bafite influence nini bakurikirwa cyane bamenyesha abantu ko iki kintu kiri gucuruzwa by'umwihariko natwe twishakamo make make ubonye ve n'inshuti yacu bazimuhaye ubwira ati tarange barabuzimuke nzazigwa ariko reka mbe niyumvira natwe tugire ibigo twagura kuri ya rubumu tubere n'abandi bataje urukira mbere na mbere murakoze Rocky ahise avuga ibyo nenda kuvuga kuko sinari nzi igikiro cya album but for me appreciating what you're doing I think thank you the least that we can do the least that I can do is show appreciation so Dia bom dizer o mesmo. Os tiro coisa com o Leonardo. Rocosa Chani. E se me for maga tia só tava. E ainda não mambre os garbanda de um vai tanje. Yego nibyo nibyo cyane kweri bagushimire cyane ahubwo nawe uko warabaye nuko yenda nyine tujya tuvuga duhuga tukagera mu bindi bintu byinshi nawe bishyirambi ibintu nyine ahangaha ririmo rirakora ubwo rero rwanda rwanjye rwanda rwasiga rwanda turishimye cyane ku ntambwe ikomeye ikomeje gutera ikomeje kuzamura ubusizi mu rwanda se no hanze wenda nuko wenda bamwe baba batabizi ariko naho watangiye kuhashinga imizi gake gake wenda mwarabibonye aherutse no kujya mu Bufaransa mu minsi ishize kandi ntabwo yari agiye gucuruza amapera cyangwa imitungo n'ubusizi bwari bumujyanye hari n'ibindi byinshi ari gutegura nkanjye abahuke wenda yamugira nk'inama rimwe na rimwe imva nguta yo kuba byinshi nyine ni umwanya uri mwahise mwahise munabivugaho bimwe mu byo tujya tumubwira njye n'abandi bagenzi banjye dukorana yuko yego yazamura brandi ariko akazamura nyine n'abandi basizi bagenzi be nayo mpamvu hari n'abafite muri siga rwanda bagera kuri batanu kandi hari na poroje ari gukoraho yo gushaka abandi basizi benshi batari n'aba ngaba basanzwe ahubwo b'abanyeshuri bari mu bigo by'amashuri amasegonde kugira ngo nabo abigishe kuri icyo kintu cy'ubusizi nk'uko yabivuze akunda kuba yabigisha kazi ikintu icyo ari cyo cyose kijyanye n'ubusizi niyo mpamvu rero iyo poroje ari kuyitegura wenda ni n'akabanga wenda mbibiye ari kubitegura kandi ndakeka ko bizaba ari ibintu byiza turagushimira umaga kugeza utere imbere ibiceri bize nyine turebe ko natwe twara n'abantu baguha impande arakoze cyane Rusine murakoze yewe ni igitekerezo natekerejeho hari igisigo cy'icyongereza wakoze ari gusoza uvuga ko u rwanda ruzira umwaka ntabwo mwazabishyira mu cyongereza ikindi gitekerezo ni ugushimira Rusine avuze ibintu byinshi kandi menya ari we munyamabanga wasiga rwanda ariko yose arayatubwiye umuhinduriza akazi ku kintu bagiye bavuga bijyanye n'ukuntu ufite iri hejuru cyangwa iki ino mixer buriya kenshi ni mikiri ni seka personalization ayikoze undabize yego nibyo ariko ntabwo wahubukira kubihindura cyangwa iki ndabizi ko iyi mixer ku isettinga biragora ushobora gusanga ari cyo cy'ukuntu baba bayisettinze ku buryo tuba tubyumva atari ko yabikoze urakoze
mena deshine kuwa ndanga mbaga nfiti ya nje kuwa nyaza murikari ya iwe kwenye asa nzemo nangudu kugebje nshi aliko alko mpashko vanga nziza biti nziza magambari mwani meza so kwa aje kare mwanyeko haraka pisi kabihai mwenye shanga kachieka kuchamwa guti kawonako lakini ya maswa yuvishi nini lakini like, wapoze nyanga wako vinu hangi so yero mbrano mwishwa wawoni kubiti ukasa ngunge speaker mwkwe ya kwani giza wapoze so kecha kubwa kalukanya nago ndi kutabuwa kuli album chane ali projimukane kiyo kuwa wajia muna sambika ni kuleba ima nuziye sambukane kini hasi kuya muzifashe so jende kusupporti ngao nago kutip jamile nje ali kimani za jamile nje so nibu kutekode changuji netanda sekant me aza kufasha wendangu utagiri wa proje yawe usante vya kuyomu unara uzaya hereho kwenye haza waha unitinani mafaranga so tuzat konjira aliko njibura aza kufasha aza kuzi chana kote kamasende mtani so yomaga asante sana ibi na ukora ni bihambaye koko jozi uyu munsi mamya nashidikanya ko mu bantu bahari bose b'abanyarwanda ni bacye mwajya mu mitsi mateka n'ubusizi reka tugushime gihari so icyo ngicyo cyo gushima mbere na mbere nshimira rumaga n'intambwe yateye kugira ngo uyu murimo arisangize abantu kuko njye kugeza uyu munsi yo numva ikinyarwanda kinyarwanda avugamo numva bizi nk'aho hari n'umuntu nahimba story ikinyarwanda ariko biko se mugira icyizere so ikintu cyo munsi cyo mu buhanzi magazi ubona ko nzi ko abahanzi twese dukeneye amafaranga kandi uko duhuye na rumaga kubigira nari njye n'inshuro ya kabiri n'ubushize byabayeho ariko twabigenje bituma tubona amavideo ye meza vuba vuba byihuse iyo wumva umuntu avuga ngo ibi bisigo mfite biri ku mbuga bikunze nk'umwaka utanza shootinga kimwe n'umwaka shootinga ikindi wumva koko biri kose harimo akabazo kandi nizera ko nyarazo ko turi abo mu nzu indani twamufasha buriya amafaranga yose uhereye kuri zero kuzamuka yose arabara kugura album byo ni inshingano zacu z'umuntu ziri personal ku giti cye ahubwo kumusupportinga turahangaha turi abo mu nzu twese biraturiyeho album ukeneye mu bihumbi mirongo itanu ni menshi ahubwo ufite bitanu aho ijana na bitanu ryanjye bicumi so my proposal was twese hano ntabwo hari buze agatebo karacitse kuko kashi ntabwo zigihari ariko hari kasiguye na kode arayiduha cyangwa se utume mesaje zo kumupromisinga ngo ngewe anaya nyandikeho anaya nyandikeho utafite kano kanya gusa afite umutima ushaka bibe gideni kuri we bikunze nayo afite mu nshingano video icumi azadukorera kuri arubamu ya era twe tumusapotinge basi byibura video ebyiri kuva aha ngaha dushaka amafaranga yazikora kuko bikose nzi ko abantu bari muri iyi nzu 90% bazi video cyo kisaba bazi video cyangwa cyo bazana video mu bushe ukuntu bemerewe n'uko mungana so njye ndumva icyo ari icyifuzo cyane sinarinda rugumaga yabitekerejeho kuko ndabizi ko ashobora kwenda muri ibi bintu arimo gusa tutabivuze mwagira ngo yasabirije so reka njye nsabirize rero mu izina rya rumaga tumufashe ko turanga twese ni inshuti yacu turabana ibitekerezo dukunda ibintu akora uyu munsi aho twumviye arubamu ukuntu hangana wenda ubutaha tuzakora n'uturi mutoya n'uturi muri bike hano birashoboka cyane kuko video nzi ko video igenda cyane kurusha amajwi twumva ndetse niba anafite imishinga kugira ngo webusayiti ye ibashe kubaho irambe igihe kirekire anayivugurure ibe ijye kuri sandari yifuza byose biva mu mafaranga kandi nta rumaga ufite abandi bayobozi twe turahangaha tuciye kano kanya so the proposal is like that bikunze tumupushinge twabivuga mu ruhame mu gihe ni Tanzania n'aya mahita abona aya afite umwanya afite ukuntu ungana natwe kubera ko kwita kwacu bingana ariko njye ndumva buri muntu uwo mukoro tuwusangire urakoze cyane wihereyeho mahote okay n'abandi wenda bwandikireho kode yanjye ari nayo yasiga Rwanda ni 0 5
nizere ko mwahere kukanyere jana hulana na kari kukanyere munana kanyere bimye ndabo wehezi tulisubila nemo akanyere jana nangunane na kabiri akanyere umunani akanyere rimwe akanyere zeru gatano rimwe karindwi karindwi gatano mbazi mu mazina ndashimira Juno Kizigenza twakoranye ikibobo ndashimira Riderman na Peace Joris twakoranye umwana araryoha ndashimira Line Sano twakoranye mazi ya nyanja ndashimira Late nyakwigendera Iva Bravan Bulldog Mr Kagame na Fefe Karome twakoranye ntango y'ubumwe ndashimira Alpha Rwirangira twakoranye Ivanjiri ndashimira Rusine Rukizangabo twakoranye intambara y'ibinyobwa ndashimira by'umwihariko bana ba producer ndashimira producer wanjye w'ibihe byose Delu yahaguruka mukamubona Delu nahaguruke uyu muvandimwe twabanye guturuka ku gisigo cyanjye cya mbere umvute kugera uyu munsi yakoze kuri album yanjye ya mbere akora no kuri ya kabiri no muvandimwe nshimira cyane kuko yagiye mbera aha abantu benshi ntekereza ko batari no gushimirwa ndashimira kandi by'umwihariko umuvandimwe wanjye Mugisha Fred Robinson Element Ere ntabwo ndi musore guhaguruka kuko yahagurutse burya Element nyuma y'ubu buzima ari mu nshuti za bugufi ngira kuko tuziranye na mbere yuko tuza muri bino bintu Element ni umuntu wa mbere wacurangiye ibisigo ataraba umuproducer ntaraba umusizi tujya mu marushanwa mu bigo by'amashuri agafata akagitari akancurangira nkagenda nkavuga tuninjiye mu buzima bw'ubuhanzi nkamwuga Element ni umuntu wakoze ibisigo byanjye bya mbere byinshi twari dufite umushinga wo gukora ibisigo bitatu ariko kuko twaje turi abana ba Covid twahise tugira abantu banini bamugannye mu bisigo bitatu twasohoyemo kimwe kiba nzoga ibindi bintu byasohoka ariko byagiye nyuma bisimburwa n'ibindi n'umuntu umfasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari igihe nkuri igisigano numva ntabwo gisoma uko mbishaka ubwo bushobozi nkaba ntabufite nkagenda akakingorera nta kiguza nshiye ni umuntu nshimira cyane ubucuti bwarakuze bubyara imiryango aho uyu munsi nezerwa n'uko mubara mu bavandimwe banjye ndashimira kandi umuvandimwe Evidex ni umuntu wamfashije cyane kuri album yanjye ya mbere ndetse n'iya kabiri ndashimira Michael Makemba wamfashije kuri album yanjye ya mbere ndashimira Santana Sauce niwe wakoze Nzaza nakoranye na Kenny Sol nawe ni umuvandimwe wamfashije cyane ndashimira ikipe ya Maafrika sinzi niba Olivier akiri hano ahari yahaguruka ariko niba adahari naza kubavugira muri rusange Maafrika ni umuryango mugari uyu munsi urimo abantu batandukanye uwo Olivier yahageze ni abantu bamfashije kuri iyi album bamfashe ibintu byinshi ndashimira cyane Jovial Iti ntabwo yabashije kugera hano ndashimira cyane Panda Asian ni abantu bamfashije cyane kuva kuri album yanjye ya mbere Mawe ndetse n'iyi ngiyi Era ndashimira team ya Siga Rwanda irimo na Rusine ni timu ngari ifasha buri gihe aho mbona byanze haba mu buryo bw'ibifatika n'ibidafatika ndashimira Igor Mabano niwe wakoze mastering ya Gatanya niwe wakoze na production ya Era ndamushimira cyane yagize ikibazo munsi nawe akumbye ko ari hano ndashimira Christopher niwe wa backings amideshi cyangwa inshuti zimbwa muzumva agenda mfasha nawe byinshi aho mukeneye ndashimira Mpundu France ndamusaba guhaguruka no mukobwa w'umuhanga cyane murabizi uzuhere kuri projet iheruka nzagutegereza ni umuntu tumaze iminsi itari mike tumenyanye ariko ubuhanga bwe buntungura buri munsi niwe mwumvishe wa bakinze la seduisante aramajwi mwumvishemo naye Imana y'u Rwanda ihorane nawe ndagushimira cyane mbikuye ku mutima ndashimira itangazamakuru ndibuka ninjira muri bino bintu sinari nigeze kumbaza ngo ese
ubikesha iki kugira ngo igitangazamakuru cy'igihugu kikwandike ukora urusizi ndavuga ni ku mugani wa Magadarene icyo ndicyo cyose mbikesha imbabazi z'Imana ndashimira itangazamakuru ndashimira Nyarwanda ndashimira igihe ndashimira YouTube channels ndashimira Chita ndashimira Sabe ndashimira Irene ndashimira Yego Austin ndashimira Philippe ntago nabavamo mwakoze uruhare rukomeye cyane mwakoze uruhare rw'itangazamakuru mu kurana uruhare rwa politiki kwavuga ko itangazamakuru ni igice cya kane mu bice bya politiki rero mwangereye kure ntabashaka kugera binyuze muri mwebwe nanezerewe itangazamakuru ndi mvuga mvuga namwe mwikorera imbuga nasangira akabugabuga zanyu nagiye nibonaho nkanezerwa cyane sinakwibagirwa umunsi nibonye nko ku rubuga rwa Giti sinakwibagirwa umunsi nibonye nko ku rubuga rwa Ere rwa Chris Easy rwa Rufendeke rwa Lucky Entertainment na team ye ndabashimira cyane ndashimira mwebwe abakunda ibyo nkora ko ni mwebwe muntu kira ku gitutu cyangwa mutuma mbona yuko ku mugani mwe gukora niba ari ukuvuga ngo ibisigo biri muri bimwe mu mwuga asigaye arebwa mu ngeri z'ubuhanzi kandi mbere bitarabaga bivuze yuko ndamutse mbibimbye harimo abantu naba nteye inzara naramenyereje kurya rero ndashimira mwese muhora munkira ku gitutu yuko nkwiye gukora cyane umunsi jambi yampamagara ati ka gakobwa keza muri akabyaza ikindi gisigo nsibiye none wasanga uko ari kwerera mwese ndabashimira cyane ni ukuri by'umwihariko ndashimira umuryango wa Rugasaguhunga ntabwo nzi niba ndiwe mbagoye niba mbagoye ntimubikore ko ntabagoye muranyemerera muhaguruke uyu muryango mubona wakwicara ntabwo nagiye mbona uburyo bwinshi bwo kubivuga ariko ni abantu bafashije nkaba mbizi neza yuko ndi kumwe na papa Ngabe saa tanu saa sita yakagombye kuba ari mu rugo ariko nkaba mbizi neza yuko Uwimana hembye akamara gatekanye nkaba mbizi neza yuko mu rugo ari amahoro Rugasaguhunga yagize uruhare rungana na 40% wenyine muri mawe abalonshi kuko yahatanye mu kubona sponsorship ahatana mu kuyitegura ahatana mu biki ntekereza yuko ni umuntu undi mu mwenda nzishyura urukundo atazanyishyuza amafaranga umunsi nawe wongeye tuzayagabana ndabashimira cyane rero ndashimira buri umwe ahangaha ntabwo narekera gushima ntashimiye abantu twakoranye kuri album yanjye ya kabiri ndashimira Kenison yabashije kuboneka ndashimira Saranda Poetess mwana w'umukobwa nawe ufasha byinshi mu buzima ndashimira Bahari Ruth twakoranye Rudahinyuka ndamushimira cyane ndashimira Clapton Kibonke nsaba ko mwamumpera amashyi kuko niyo mashyi mfite nonaha ndashimira Papa Sava ndashimira Dusenge Creny ndashimira na mwana Fonzi ndashimira umuntu wese wagize uruhare muri ERA ngo ibashe kubaho ERA cyangwa umuzingo wanjye wose mwita umunani mba ngomba kuraga umwana wanjye wa kabiri ubu umwana wanjye wa kabiri yari ERA aravutse uyobora umwanya wo kurya ubunyano izina ni ryo ngiryo ryahamye ibindi tuzabikura ku mbuga na za Nyirakabugabuga ndumva gushimira birambye hari ibisigaye habaho gusabana ntabwo navuga byinshi ariko ndasaba yuko mwese mwaje munyemerera mbajye mu mwenda mbasabe yuko mu gusohoka twaza gufata ifoto y'urwibutso kuko ibi byose biri mu byo nzazirikana umuntu wese waje hano mwahabonye ko bahambambye muraza tujye imbere maze rwose gufata ifoto The Choice Live.